ni wowe wenyine gusa uzi gukunda, abandi turagerageza nukugerageza, ariko wowe mwami wanjye gukunda urabizi. Yesu Eriko we nzakubona uriduka. Amen. Urakoze cyane, Imana iguhereze umugisha mu izina rya Yesu. Twari dutangiye gufashwa none urarekeye, ariko ntacyo Imana yo mu ijuru iguha umugisha. Ese ndajya ngo nkubaze ibibazo bibiri. Wirambirwa tegereza, tegereza Imana yarindi mwahuye n'ukuri izongera igaruke, yarindi mwavuganye n'ukuri izongera igaruke, yarindi mwahuye n'ukuri izongera igaruke. Shimwa nyagushimwa ni ukwiri icyubahiro, nabonye ineza yawe ababisha banjye bangose, anyambura umwambaro w'ubushumba anyambika ibishura by'abera, ampindura igikomangoma anyimikisha amavuta mu maso y'abakuru banjye, Miriyabu na Aminadabu abasore b'abanyaburanga. Navuga ko ari nk'umuntu wanshese, ari nk'umuntu wananze, kuko hari navuga ko ari nk'akagambane kabaye kugira ngo uwo muntu mugereho. Yari umuntu w'inshuti yanjye nyine, twaririmbanaga muri korari, arambwira nyine ngo muherekeze ahantu yaragiye Nyabugogo, ndamuherekeza nyine ngo twahuraga. Izongera igaruke. Amen. Iyi ndirimbo ndayikunda cyane, kunda kumfasha naba ndi mu nzira ndi kugenda, cyangwa se mu bicuko bya nijoro nkangutse, cyangwa se ndi mu bindi bintu, ikunda kumfasha cyane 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 kino gitero ngo wirambirwa tegereza Imana, ya yindi mwavuganye uri mu butayu uri gusenga, ya Mana mwavuganye uri mu buvumo uri gusenga, ya Mana mwavuganye uri ku musozi, Imana mwavuganye uri mu mazi, wirambirwa Imana izongera igaruke. Kandi uko Imana yari iri kera na n'ubu niko ikiri, uko yakoraga n'ubundi iracyakora. Yeriko, Yeriko we nzakubona uriduka, Yeriko we nzakubona uriduka, Yeriko we twegeranye amateka atari meza, binamba ujye kutubuza ibyiringiro tukabona tutazagera i Kanani, ariko umunsi umwe mu kwizera Imana yakweretse ukuboko kwayo, nawe Yeriko yanjye nzakwishima Yesu, ujye kutubuza ibyiringiro tukabona tutazagera i Kanani, ariko umunsi umwe mu kwizera Imana yakweretse ukuboko kwayo, nawe Yeriko yanjye nzakwishima Yesu. Ntacyo uzaba Yesu turi kumwe, kuko uzi neza ko ushobora byose, nubwo naca mu bikomeye ndabizi neza ko wanesheje. Murakoze cyane, turabasuje mu izina rya Yesu. Abakurikiye Abayo TV, Imana ibaherereza umugisha, abari hanze y'igihugu, abari mu Rwanda, mwese mwiyumvemo ikaze mu izina rya Yesu. Rero dufite umutumirwa wacu uyu munsi, ni umukobwa mwiza Imana yatwoherereje. Imana imuhereze umugisha, ndagira ngo nkwakire ubanze usuhuze abantu. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Murakoze, ndabasuje mu izina rya Yesu. Mese abadukurikiye, baba abari mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se no hanze yacyo,
turabasuje mu izina rya Yesu. Nje nitwa Nyiragena Imana Josiane, nanjye ndi umutumirwa kuri Abayo TV. Urakoze cyane, turakwishimiye kandi turakwakiriye mu izina rya Yesu. Jose rero wiyumvemo ikaze, wiyumvemo ikaze kandi wumva ubohotse nta kibazo. Rero uri umuramyi, uri umukozi w'Imana, ndagira ngo ubanze utwumvishe ku ijwi ryawe. Mbere y'uko rero ubanza kumvisha abantu ku ijwi ryawe, katubanze dusenge Imana, Imana ize kutuyobora muri iyi gahunda, muri uyu mwanya tugiyemo. Imana turagushimiye, tugushimiye kuri Imana nziza, tugushimiye kuri Imana ikiranuka muri byose. Aka kanya rero ndakwinginze kugira ngo uzubane natwe, udufashe gahunda zose iki kiganiro tugiye gukora. Ndakwinginze kugira ngo utuyobore kandi udufashe, unyemerere mu izina rya Yesu. Amavuta yawe n'imbaraga zawe kuri twebwe mu izina rya Yesu, dushoboze kandi wumve gusenga, kandi amagambo yose turi buganirire hano hantu agira ahantu avana abantu, agire naho abashyitsa mu izina rya Yesu. Urakoze kuri Imana, yumva gusenga. Amen. Amen. Urakoze ka ndirimbeho akantu gatoya, undi turaza gukomeza. Ndi tabye Yesu nda shemukisa amaraso wavuye anyoza ntunganye. Ndi tabye Yesu nda shemukisa so wavuye anyo sanunganye. Amen. Urakoze cyane, Imana iguhereze umugisha. Rwose ndumva uzi kuririmba, kandi impano yawe Imana yagure mu izina rya Yesu. None se usanzwe uririmba, uri umuhanzi, cyangwa nibwo bwa mbere ugiye gutangira, cyangwa ufite indirimbo wakoze, ufite cano se, cyangwa ufite indirimbo zikoze? Ndagira ngo dusobanurire. Ndi umuririmbyi ariko ntabwo ndi umuhanzi ku giti cyanjye. Ndi umuririmbyi, ndirimba muri korali yitwa Eni Hakore Kimisagara nsengera. Nigeze kugeragezaho guhanga indirimbo ku giti cyanjye mu bihe byatambutse ebyiri, kuko kwashize nyine igihe kinini, hari ibyo nagiye nibagirwamo, kuko icyo gihe nzihanga ntabwo nigeze nzandika. Icyo gihe zanjemo nari indwaye nyine zigenda zinzamo, nkoresheje ijambo ry'Imana ndetse n'ibindi nyine byagendaga binzamo, ariko nyine n'ubundi bijyanye n'ijambo ry'Imana. Ariko kubera ko nyine nigeze nzandika bimwe nagiye mbyibagirwa, gusa numva ko nongeye gufata umwanya wo kuba imbere y'Imana, n'ubundi nakongera nkazisubiramo nta kibazo. Urakoze cyane Jose rwose, kandi Imana aho muriri kumwe nawe, Imana izagufasha, bizagenda neza. Ndagira ngo kubera turi gutarama, ongera ufate nka kandi kanya dushyireho nk'indirimbo, turirimbo nka dutatu dutaramira abantu, hanyuma Imana yo mu ijuru igushyigikire. Murakoze. Nk'uko nabibabwiye, n'ubundi ndi umuririmbyi, kambanze nkoreshe indirimbo imwe yo muri korali ndirimbamo nta kibazo. Ibyimana yavuze bizasohora, guma mu masezerano yawe izabikora. Yubwayo izabyikorera, irabishoboye. Ni cyera
yo isabikora ibyima na yavuze bizaso ora guma mu masezerano yawe isabikora yugayo isabyikorera irabishoboye nikenera abaterankunga yubwayo isabikora nicyo gituma yitwa Imana ishobora byose nabiriho na nibisasa bisadutandukanya nayo nicyo gituma yitwa Imana ishobora byose nabiriho na nibisasa bisadutandukanya nayo nirambirwa nica ifukurusa nikangwa n'amateka mabi y'ibihe wanyusemo uko yabigambiriye niko bizasora izabikorera kwiyubahisha nirambirwa nijya ivuguruza nikangwa n'amateka mabi y'ibihe wanyusemo uko yabigambiriye niko bizasora izabikorera kwiyubahisha nicyo gituma yitwa Imana ishobora byose nabiriho na nibisasa bisadutandukanya nayo wirambirwa tegereza tegereza Imana yahindi mwahuye n'ukuri izongera igaruke wirambirwa tegereza tegereza Imana yahindi mwahuye n'ukuri izongera igaruke yahindi mwavuganye n'ukuri izongera igaruke yahindi mwahuye n'ukuri izongera igaruke yahindi mwavuganye n'ukuri izongera igaruke wirambirwa tegereza tegereza Imana yahindi mwavuganye n'ukuri izongera igaruke amen. Iyi ndirimbo ndayikunda cyane, kunda kumfasha naba ndi mu nzira ndi kugenda cyangwa se ibicuko bya nijoro nkangutse cyangwa se ndi mu bindi bintu, ikunda kumfasha cyane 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 kino gitero ngo wirambirwa tegereza Imana ya indi mwavuganye uri mu butayu uri gusenga ya Mana mwavuganye uri mu buvumo uri gusenga ya Mana mwavuganye uri ku musozi Imana mwavuganye uri mu mazi wirambirwa Imana izongera igaruke kandi ko Imana yari iri kera na n'ubu nikikiri uko yakoraga n'ubundi iracyakora amen. Kandi ndirimbe n'indi ndirimbo gikunda kumfasha
ariko nagari ya korari yanjye ndirimbamo gusa nayo ikunda kumfasha Dawidi ari mu ngoro ye iwasitse yakoreye Imana ubwo yariyibutse aho umwami Imana yamukuye aravuga ati data we nabonye ineza yawe ubwo narindagiye umukumbi w'inama zawe shimwa nyagushimwa ni ukwiri icyubahiro nabonye ineza yawe ababisha banjye bangose shimwa nyagushimwa ni ukwiri icyubahiro nabonye ineza yawe ababisha banjye bangose anyambura umwambaro w'ubushumba anyambika ibishura by'abera amindura igikomangoma anyimikisha amavuta mu maso y'abakuru banjye Miriyabu na Aminadabu abasore b'abanyaburanga shimwa nyagushimwa ni ukwiri icyubahiro nabonye ineza yawe ababisha banjye bangose shimwa nyagushimwa ni ukwiri icyubahiro nabonye ineza yawe ababisha banjye bangose twese uko turanga twibutse ineza yawe twibutse imirimo myiza n'ibitangaza wadukoreye twe nacyo twakwitura kuko nacyo twabona mwami tuguha imitima yacu kubera ubuturo bwera shimwa nyagushimwa ni ukwiri icyubahiro nabonye ineza yawe ababisha banjye bangose shimwa nyagushimwa ni ukwiri icyubahiro nabonye ineza yawe ababisha banjye bangose amen iyi ndirimbo nayo ndayikunda abantu benshi barayizi ariko nubwo izwi n'abantu benshi nanjye ndayikunda ku giti cyanjye iyo nyiririmbye cyangwa se iyo nyibutse hari ibintu byinshi inyibutsa ima gutekereza kw'ibihe by'abatubanjirije basogokuruza ima kubitekerezaho nyine kansubizamo imbaraga Yeriko, Yeriko we, nzakubona uriduka. Ko we, nzakubona. Yeriko, Yeriko we, nzakubona uriduka. Yeriko we, nzakubona uriduka. Yeriko we, twegeranye amateka atari meza binamba. Ujye kutubaza ibyiringiro tukabona tutazagerekana ne ariko umunsi umwe mu kwizera Imana yakweretse ukuboko kwayo nawe yeriko yanjye nzakwishima Yesu ujye kutubaza ibyiringiro tukabona tutazagerekana ne ariko umunsi umwe mu kwizera Imana yakweretse ukuboko kwayo nawe yeriko yanjye nzakwishima Yesu Yeriko, Yeriko we, nzakubona uriduka. Yeriko we, nzakubona. Yeriko, Yeriko, nzakubona uriduka. Yeriko we, nzakubona uriduka.
Amen. Urakoze cyane Imana igwereze umugisha mu izina rya Yesu twari dutangiye gufashwa none urarekeye ariko ntacyo Imana yo mu ijuru guha umugisha ese ni ndajya ngo nkubaze ibibazo bibiri ni iki kintu kigeze kikubabaza mu buzima bwawe kuvuvutse umutima wawe ukababara kintu kigeze cyambabaza sinzi n'ubu ngubu byananiye kugira ngo bimve nyine hari igihe ngeraho ngaho nkaba nabyibagirwa bitewe n'igihe ndimo n'umwanya ndimo ariko hari n'igihe kwa kundi umuntu ahura n'ibibazo ari muri sitasiyo mbi nyine nkaba nakongera nkabyibuka kubera nafashe umwanya wo kwitekerezaho ndi kwibaza ese ndi iki ndi muntu ki ubundi maze iki ni iyo ndi muri icyo gihe nibwo icyo kintu cyambabaje nongera nkakibuka n'umuntu wambabaje kera ndangije kwiga mu wa kabiri secondaire ambabaza ari ubwa mbere duhuye ambabaza namuzi ariko mu guhura kwanjye nawe navuga ko ari nk'umuntu wancese ari nk'umuntu wananze kuko hari ha navuga nabivuga navuga ko ari nk'akagambane kabaye kugira ngo uwo muntu mugereho yari umuntu w'inshuti yanjye nyine twaririmbanaga muri korali arambwira nyine ngo muherekeze ahantu yaragiye Nyabugogo ndamuherekeza nyine nibwo twahoraga n'uwo muntu ariko duhura nabizi ko yamunumye uwo muntu yarambabaje cyane na n'ubu ngubu njya nicara nyine nkabyibuka ariko njya nsaba Imana imbaraga kugira ngo nzamubohokeho imeno ko mubabarira urakoze cyane kandi Imana izaguha umutima wo kumubabarira umwibagirwe mu izina rya Yesu hanyuma ndashaka kutubwira n'ikindi kintu cyaba cyarigeze kigushimisha ukishimo nyine uko ugaseka kweri kweri kintu kigeze kinshimisha hari igihe kimwe nari ndi mu bihe bibi cyangwa igihe nari ndi mu butayu nari ndi mu butayu umeze nabi niba nyine nkajya nanatekerezaho ko ahari Imana itanze cyangwa se yanyibagiwe ariko igihe kimwe nsenga Imana Imana irambwira ngo ntago nakwibagiwe kuko iyo nibagiwe umuntu nkamukuraho amaboko ahita ashiramo umwuka rero icyo gihe imbere inyuma yaho gatoya nabonye Imana yaranyeretse muri bwa butayu nari ndimo nari nshonje nari nambaye ubusa ndetse naho kuba navuga yuko naho nari mfite ariko icyo gihe Imana narayibonye inkorera ibitangaza inabara mu gihe nakekaga iranyiyereka ndayibona n'amaso yanjye kuko burya Imana tuyibonera mu bikorwa mu by'ikora kandi ikorera mu bantu rero icyo gihe nabonye Imana yankoreye surprise Imana yampaye kado icyo gihe imaho kuba nabikekaga kuva mu bwana bwanjye bitewe n'uburyo nakuzemo nari narakora ku mafaranga menshi yitwa yanjye nashaka kuyakoraho wenda banumye kuyajyana nk'ahandi hantu runaka se cyangwa nkayakora hari nk'ayishuri bampaye ngo njye kwishyura ariko icyo gihe Imana yaranyeretse mura ku mafaranga nanjye ubwanjye nakekaga kandi mu gahe gato cyane Imana ikoresha abantu Imana yanandayibona mbona amafaranga icyo gihe nshonje mbona ibyo kurya mbona ibyo kwambara Imana ikoreye mu bantu Imana narayibonye icyo gihe nanjye n'ibyishimo mfite nyeka ko byatangiye icyo gihe nibwo umunezero wanjye watangiye nibwo natangiye kwishima nibwo natangiye kubona koko ko Imana iriho kandi ibyivuga ijya ibisohoza kuko yari imaze igihe kirekire ivugana nanjye Imana imbwira ko izanabaye imbwira ko izanyereka kandi ikambwira yuko inkorere surprise ari icyo gihe nabonye Imana bitongoranye Imana yabanye nawe muri ubwo buzima bwose butari bworoshye ariko Imana irakurwanirira irahaba turayishimiye ariko se ni nk'igiki umuntu yagukorera kakanya wenda kikagushimisha kikanyeganyeza nk'umutima wawe aka kanya ni nk'igiki wumva umuntu yagukorera ukumva nyine umutima wawe urishimye
ibyo umuntu yakorera ndi ibyo umuntu yankorera bikanshimisha ni byinshi kuko buriya hari akantu abantu ayinkikira nyine kitubaho umuntu akumva undi yakubona ukirimo wavuga ko ari cyiza bitewe n'uko ameze akumva ko nyine ari ikintu gisanzwe kiri aho ngaho cyoroheje ariko ibyo umuntu yankorera nkishima ni byinshi bitewe n'igihe magazemo igihe ndimo nicyo cyama kwishima bitewe n'ikintu kimbayeho hari igihe umuntu aba ari mu gihe wenda turi muri iyi si umuntu yifuza amafaranga yifuza se akazi n'ibintu byinshi tuba twifuza rero mu bintu tugenda duhura na byo buri munsi nyine bitewe ngewe n'aho mpagaze gashobora kuba ari akantu gato ariko ngiye kakanezeza urakoze cyane rero ndagira ngo twongere tuguhe akanya wongere udutaramireho gato mbere y'uko dusoza hanyuma abantu bongere bumve ku ijwi ryawe kuko nanjye numvise ni ryiza cyane uzi kuririmba kandi Imana ikomeze gushyigikire amavuta y'Imana akomeza kubeho waguke mu buryo bwo mu mwuka no mu buryo bwo mu mubiri murakoze indirimbo y'umuhanzi yitwa Vedaste ndayikunda cyane nayo igikunda kumfasha iby'urukundo rwawe Yesu we byananiye kubyumva mora mbisoma nkabyumva babyigisha nkabikurikira ariko sinyurwa ndibaza ku manywa nkageza ubwo nsinzira nkabibyukana sindabishyikiraho nabuze n'umuhanga wabinsobanurira neza abivuga gace gato gusa umva sinyuzwe nabuze n'umuhanga wabinsobanurira neza abivuga gace gato gusa umva sinyuzwe iby'urukundo rwawe biraremereye cyane ubwonko bwawe oya ntibwabibasha ni wowe wenyine gusa uzi gukunda abandi turagerageza nukugerageza ariko wowe mwami wanjye gukunda urabizi Yesu we urabizi ni wowe wenyine gusa uzi gukunda abandi turagerageza nukugerageza ariko wowe mwami wanjye gukunda urabizi Yesu we urabizi Amen. Murakoze cyane Imana ibaho umugisha rero abantu bakurikiye Abayo TV murabona ko Imana iri kutwoherereza abantu benshi benshi bafite impano mukomeze mudukurikirane mukande subscribe share comment murabona ko Imana iri mu kazi irimo ifite abantu ifite 2007 bitarapfukamira bayari kandi namwe murimo mu izina rya Yesu rero ndagira ngo usenge Imana usabire abantu umugisha abantu bazatureba abantu bazatwumva Imana ikomeze iduhane umugisha mu izina rya Yesu ndagira ngo mwakire usenge Imana dusoza kandi wakoze koza uzagaruke murakoze yaba abadukurikiranye kubw'umwanya wanyu Imana ibaho umugisha dusenga Imana dusoze Imana turagushimiye turaguhimbaje urera kandi urakiranuka ushoboye byose ntakibasha kuroguye imigambi yawe turagushimiye kubw'umwanya mwiza twari turi imbere yawe twari turi mu gitaramo cyiza wabanye natwe
uhimbazwe Uwiteka. Nyemerera rero ukomeze kurinda ubwoko bwawe bwari budukurikiranye, ukomeze kubana nabo, ukomeze kubashyigikira muri byose, kandi ubahe gufashwa. Kandi iki kiganiro buri muntu wese ugikurikirana kigira ahantu kimukura n'ahandi kimugeza, mu izina rya Yesu Kristo. Ukomeze kudushyigikira twese, ukomeze kwagura impano zacu, ndetse ukomeze kurinda n'abadukurikiye hanze y'igihugu, ukomeze kutwinda twese muri rusange. Ganza kandi utegeke kuko ushoboye byose, ni mu izina rya Yesu. Amen. Yego rero, Imana iguhe umugisha. Ndagira ngo de adresse yawe aho umuntu yagusanga, umuntu ashaka kukubona, umuntu ashaka kugutumira. Ndagira ngo utange adresse zawe abantu bazumve. Nimero yanjye 07 8 76 56 32 2. Iyo nkoresha kuri WhatsApp ni 07 9 10 98 96 350.